Muraho yemwe muraho shuti z'umusaraba ni Riziki Chantari nongeye ndagarutse kuri cano nuko kwari turi ku buhamya nagarukiye mbona nagejejwe mu ijuru nuko kubw'ibyo nari ngeze ko abantu batazareshya ibihembo abantu bazarushanywa makamba ndumva ariko nari ngezeho nkabwira abantu mbese ko ariyo mpamvu mvuga nta kibazo ufite bitewe n'ibyo nabonye cyane cyane hari nk'abo nabonye nk'abantu bapfuye bahuwe Imana amakamba yabo ibihembo byabo ariko nitwumva ibihembo ntagara amakamba gusa mwishura ari ibihembo byinshi ngira ngo na Bibiliya iravuga ngo izatubagira ibibyibushye na Yesu ngo ntagara asoma ku mbuto z'imizabibu aracyarindiriye umugeni yakoye urumva ko mwijuru hari yiteguwe y'ubukwe hari yikirori hari ibintu byinshi utazumva ukagira ngo namakamba yonyine no guhabwa amakazu gusa ibihembo biri mwijuru ni byinshi nuko nabonye abantu batazagira akantu bahembwa cyakoze bagize amahirwe yo kurokora ubugingo urugero rwihuse Yesu abambwa hagati y'ibisambo bibiri icyari iburyo n'ibumoso ikibumoso gishinyagurira umwami Yesu kiramubwira ngo niba ari umwana w'Imana niyikize n'ababakize uw'iburyo aramucyaha avuga ijambo ryiza aravuga ngo twe turazira ibyo twakoze nk'uyu muziranenge nk'uyu imvura warazira iki aramubwira ka ijambo rivuga ngo uratuzanyibuke nugera mu bwami bwawe Yesu aramubwira ngo ndakubwiza ukuri turaba turi kumwe muri paradiso uwo yabonye ubugingo none se azahemberwa kindi iki bene data ndagira ngo mbabwire ngo niba uri umukirisitu wo ku cyumweru ndi bihagije shaka imirimo icyo uzahemberwa witera na byonyine gusa shaka ingingo ikurengera izakugeza ahera okay twikomereze ako tugatambuke ibihembo ni byinshi reka nigarukire mu rwego rw'uko bwarakeye nsubira mu mubiri namaze umwaka ntemere kurya mu rugo ku mugaragaro keretse kwibirwa ibiryo uko byagenze haciyemo iminsi itatu nyuma y'iyo minsi itatu nuko haza umukecuru hari nimugoroba aransuhuza ntabwo bwari burira cyane aransuhuza arambaza ngo ariko buriya ngo abana b'iwanyu mujya murya ibijumba nese kubera iki umukecuru arambwira ngo niba mubirya ngo tujyane iwanjye ngo ndebe kubirya tujyane iwe anyaruza n'ibyo kurya ashyiraho ibijumba bibiri ngo arebe ko mbishobora kubera inzara y'iminsi itatu narabiriye mera kuri bya bijumba n'utuboga twiza tw'umukecuru arishima ngo ntago narinze ko kwa kana kaba y'umwana wicisha bugufi bigeza nyumvira nawe inzira z'Imana Imana irangabure wabibonyemo kwicisha bugufi aramerekeza ndataha burira buracya bukeye bwaho nanone nicariye ku marembo umumaru uvuye guhaha aransuhuza arambaza ngo ariko buriya abana b'iwanyu arambaza ngo buriya abana b'iwanyu ngo mu ngo mwabasha gusura abantu nkatwe nise kubera iki ngo niba rero wabasha gusura abantu nkatwe ngo ngwino wange ngo ndebe ko wemera tujyane iwe no kubazana ahamagara abana be mu baturanyi bari gukenerayo tumwana kwa kanaka yadusuye baraza kunganiriza bazana iserimineke ya kamara baranyakiriye ngewe Imana iri kungabura ko bakabonamo kwicisha bugufi nuko barangije batetse ubugari n'isambaza turariye banciri bisheke munsi y'urugo baramerekeza ndataha Imana intunga muri ayo mayeri gutyo muri rubanda nuko cyumweru biratambuka ukwezi ngo kujya gushira papa na mama bari ku meza baraganira hari nijoro papa abwira mama atari ku uyu mwana tutagaburira umunsi yagiye kwiba tuzavuga ko mu rugo habuze iki mama tese ubwo urashaka kuvuga iki papa aramubwira ngo ndashaka kuvuga ko muzajya mumugaburira ariko mukamuhereza bitamuhagije mama aravuga ngo Riziki naramukariye urugo nzaruvamo rusigaremo ahinduka umugore wawe papa ati twirire twe gupfishyano ry'umukobwa barariye bamaze gufata icyo kurya papa aramubwira ngo none se ko mbona butarira cyane ufite akanyungu njye kugusengera nkugurira agacupa mama ati nta kibazo mu gusohoka papa aramubwira ati bugiye ndaje amubwira akabari bari bari buhurireho aramubwira ngo reka mbe ndeba amafaranga mama agiye papa aterura isoro y'ibyo kurya ku meza abinzanira mu cyumba atereze kirya ariko nyoko ntamenye ko wariye papa ahita aca aragenda
nange nakoranye umwete fati isorori ndangije kurya isorori ngisubiza igomba kujya nyuko muruko kwisubiza hayo nta wigeze amenya makuru y'ibyabaye iryo riratambuka ukebwa hari nimugora mama avuye mu kazi asuza abakobwa bari mu gikoni arangize abasuza ari gutangara ati ati ndabona mwakoze akazi keje bakobwa banje mwavunitse arabaza ngo mbese nibyo kurya byahiye mwahishije baramubwira ati nabyo bigiye kurangira mama aravuga ngo nimujye hirya mbaruhurire imirimo isigaye ndayikorera Nuko mama ajya mu gikoni arafanguranya ibyo kurya birangiye afata ibyo kurya ashyira mu isorori yitwikira igitenge abinzanira mu cyumba naye muwe zavuye kuri papa zifata mama nawe arabinzanira ati reze kirya ariko eso ntamenye ko ariye ubwo ndariye ndengeje kurya urumva mama yaje gutora isorori nta wigeze abimenya nuko iryo riratambuka ubwo Imana yari yakuye gutungwa na rubanda iya kuntungira iwacu mu rugo mu mayeri noneho ubwo aracya Imana ikoresha abakozi bo mu rugo gutyo ikoresha abasaza banjye igitangaje nta wahahuriraga n'undi buri wese yumvaga ko mperuka bya bindi yanyibiye nuko uko rero muri uko kubaho gutyo riziki ndabishimira Imana hanyubutse ijambo rirasengesho Yesu yabwiye abigishwa be rya data wa twese uri mu ijuru rya da uri mu ijuru havuga ngo uduyifunguro ridutunga uyu munsi cyangwa se udibyo kurya byacu by'uyu munsi benedata ikimana gupangiye cyose nawe cyabi gitoki cy'amakakama naho zaba dodo zonyine na rwose icyo yagupangira cyose ujye ugishimira Imana uzirikane ko arabarangije nk'iminsi 34 nta kintu cyo gukoza mu kanwa dore ko nigeze kumara iminsi 7 icyumweru cyose nakurya kandi ntari mu masengesho narabibuze n'iminsi 2 icyo genda hwera nabagariya ikigari mu Kiyovu nzaba ndacyabaho ubuhamya bwanjye ni burebure nari ngiye gupfa numva umuriro waka mu magufa mu nyama indazanye mu nyama inyama zo mu ndazintwika nubona ikimana izagwa cyose ujye ugishimira umuremyi kuko hari abandi babarangije iminsi nta nakantu nta gukora ku munwa sawa kwikomereza noneho bimaze kugenda gutyo urugamba rwo gukubitwa ruba rwinjiyemo mu rugo bari gutegura imishingiro y'ibishyimbo icyo gihe iwacu tweza ibishyimbo barabishingirira bagakoresha ibiti nuko bakoresha urubingo noneho urwo bingo bari bari kurusongora rwumye bari kongera kubisubiramo babyite hari nibyo bita inkura bari kongera kubisubiramo ngo babikoreshe noneho haza umumama w'ishuti haza umumama wo mbese navuga ngo n'umuntu wisanduraga mu rugo ariko noneho ambonye mbere ku marembo arambaza ngo ariko buriya mama warahari ni yego ngo ihute ugende umubwire ko ndi kumushaka ndagenda njye kubwira mama nti mama kana karagushaka yaririnchitse mvuze ngo mama tiye ati subiramo numve ati urabona nabanyuko urabona nabyariye ikintu kimeze nkawe mama anyirukangaho murusha maguru mukumusiga yarafite urubingo igisongo cy'urubingo yarakinteye rwa rubingo rufata mpano mu kaguru ruvunikiramo kurukuramo nawe urabyumva nari nzize guhamagara mama kwari mama icyo cyonyine gusa nicyo narinzize cyari cya nagombaga kumwamagara ngo mama kana kanga mwitira musaza wanjye ariko ndavuze ko ari mama wanjye no mu bintu byabiteraga mama kunyanga cyane bwana bacu ringiye ufite amenye yigikiranya abandi bose dutondetse neza rero mama yavuga ngo urabona nabyo ari ikintu kimeze nkawe gutyo n'ibindi ntavuze byinshi nuko ubwo rero birangiye nawe urabyumva muri iyo minsi mama yigeze kujya mu gikoni mu gutunganya amafunguro noneho yicara ku ntebe nene agasonga bwari arangije mu guhaguruka umusumari ufata mu gitenge kiracika mama rero ntihakajyambara igitenge gutya ngo agiye kugisanisha gitenge barakiretse aragitaye ndagifata ndagitora ndagisana n'urushinge karakantu gatoye ndakizinga ndakibika cyari cy'amabara nakundaga noneho ngejo igitenge nka nimugoroba ndacyambara mama avuye mu kazi asanga ndacyambaye ntacyo yambwiye ariko papa tashye mama ajya imbere ya papa ari kurira ati ariko buriya ati washatse abagore bangahe koko kugira ngo ubukobwa wajye nyambarira imyenda
mama bakubise amarira mu kurira papa yaraje arankubita akajya mbwira ngo jye wubaha nyoko nkuko wubaha bikira mariya arakubise barangije bafata cya gitenge abafata icyuma bagicishijemo barasataguye kiba ubushumi barajugunya guhera uwo munsi numva mbaye umwanzi w'igitenge numva nzarinda apfa ntongeye kwambara ibitenge nuko ngira ngo hari kubera abeshi kuri tere mu rusengero ku ruhimbi ahera h'Imana abeshi muranze sinshobora kwahagara nta nubwo birambaho ndakenyeye igitenge kubera iki ngikizwa hari umugore muhanuzi Imana yantumye asanga n'iryo rusengera mu buvumo Imana irambwira umugore anzanira igitenge arambwira ngo dore ikimenyetso cyo kugiye kunkorera ukamvugira muri iki gihugu ngiye kugutuma ahantu hose ntukigere na rimwe uhagarara hera hanjye ku ruhimbi ngo uhagarare nubwo haba ari mu bazungu nubwo haba ari hehe ngo ubwirize uhagarare imbere y'ubwoko bwanjye imbere y'abantu udakenyeye igitenge naho nakurije rero kwambara ibitenge abenshi bazi nambara ibitenge nuko ubwo rero naho nongeye gusubira kwambara igitenge ariko urumva nari narabaye umwanzi w'igitenge numvaga ntazongera kwambara ibitenge ukundi icyo tukirenge rizi iki rero birangiye aho ngaho muri iyo minsi papa yasize amafaranga 40,000 mu ikoti yari yari yacitse amafaranga agwamo imbere aje saa sita muri pose mu karuhuko ya mafaranga hari ari umuvumbi muri ako gutyo afata rya koti mu kuryambara ariko abanza kureba ya mafaranga ntiyitegereza neza noneho arangije arahindukira abaza mama ati niko ye jya ku kazi ariko ati narisizemo 40,000 amafaranga mwaba mwayakoresheje mama ati ntushakire kuri nyirize iki nabonye asaka iryo koti ngira ngo agiye kurikora amasuku papa yahise aza ansanganiza urushyi bita duburejwe ariko ni umuntu wabaye umusirikare unakomeye ibintu byo gukubita ni ikintu asobanukiwe yankubise urushyi agaruza urundi mbona inyenyeri ziri gutakara amaraso mu kanwa mu mazuru mama we yagiye kuzana igiti papa arakubita mama akajya amubwira ngo kubita cyane umaremo ubujura umwana w'umukobwa utangiye kwiba amafaranga angana gutyo azajya kuba inkumi ageze he ko zaba ari igisambo kimwe cya karundura gitobora amazu nuko ibyo birangiye noneho mama nta kindi yakoze bambe papa yakoze azigaye yarankubise inkoni irashwanyagurika noneho ya kabiri nabwo iminota imurengera hari kunkubita muri uko kunkubita yaje kundekura agenda yihuta kubera ko iminota yari yarenze akaboko uhari kundi umuntu yihuta amaboko akora muvoma akaboko kakubita ku ikota kumva arimo ibintu bibyimbye aza kwitegereza neza ya mafaranga arayabona arayabarasanga aruzuye arakataragaruka abwira mama tuzi n'ikindi uzi ko arizi kinamurenganije ihariri yari yacitse amafaranga yaguyemo imbere no kumama ati hute yihute wakerere ku kazi iminota yakurangiranye kwa rukoroso rwabyukaga papa yese ikatira arigendera mama aracunganye nabonye papa yarenze araza Therese ndi nyoko narakubyaye uzagira amahoro ntakiriho umunyarwanda yaciye umugani ngo ushaka nk'uko nyina yashatse amara amazu mbenyirama aho niugira ngo uzashaka umugabo mwiza nk'uwanjye uzashaka akagabo kimbwa imbwa rubebe arakanciraho turwoni rwo nguhaye nuko muri iyo minsi rero naje kurwara inkoni mao igisebe ku kaguru ku murundi abeshi nagiye mbereka inkovu igisebe kiragenda kiba umufunzo nuko muri uko kurwara icyo gisebe hari umugore wakoranaga na mama bakoranye kuri komine noneho wa mugore aza kudusura mu rugo yitegereje cya gisebe cyari kiri ku kaguru abaza mama ati mbekana muri urugo mwabuze iki kuki uyu mwana mutamuvuza ati dore mbeka igisebe ati uwaruzi ko iki gisebe cyabyara kanseri bakaba bamuca akaguru mama ati ati kumuca akaguru gusa ati uruzi yaba bamucagamo kabiri ati wose apfuye leta y'u Rwanda yabihombye iki umugore arikanga hanyibutse nanone umugani w'abanyarwanda uvuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya nuko hakanyibutsa n'ijambo ariko Dawidi yavuze ngo naho data na mama bandeka Uwiteka wazantarura nuko ubwo noneho
byarangiye muri iyo minsi mama yampimbiye icyaha ntacyo nababwira murihangana keretse ndi kumwe n'abagore gusa ako kantu nibwo nakavuga ntabwo nashobora kukavuga maze papa yarankubise nibuka yakubise inkoni mu gisebe bene data shuti z'umusaraba niba ari inkoni iryana ibabaza niyo mu gisebe yarankubise nikubita zimera umwuka igisebe kivoma amashyira kiba gishyashya papa komeza guhondagura nuko biheza abo barandeka icyo izo nkoni nizo zanyomoreye igisebe igisebe kijya cyakira niko nabivuga reka noneho bene data babwize ukuri hari uwavuze ngo zitagira umurizo imana zikomera isazi imana yabonaga nta wundi murengezi ihitamo kugikiza impamvu umurwara mukarembana uko mufite abarwaza iyi ndwara ibona ntabyo kuyitetesha iribwiriza ikagenda mfitiye byinshi nababwira turacyari kumwe eka mbendekeye ahangaha nakagaruka tuzasubira muraho yemwe Yesu abamera umugisha nshuti z'umusaraba kandi murushaho gufashwa no gukomezwa n'ubu buhamya Imana ibaha umugisha